ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye ni mbahaye n'ikazimbahekazimakurunbiganio bya kigali na niamakuru akomeye cyane niamakuru muri akakanya agiye kugenda yibanda muri ya masisi hariya mu bice bya mweso rwose nihuta cyane amite nkubwira ko birangiye rwose abasirikare baturutse mu nka souz Africa tanzania na ubwo ni sadek muri rusange birangiye ifashe umwanzuro ukomeye cyane abo kwisubiza ibice nka mweso rwose aba kuko abakomando benshi cyane ba sadk baturutse mu rgomwa Tanzania South Africa ndetse no mu gihugu cy'uburundi yemwe bagaragaye burira imisoze abandi bayimanuka mu bice bya teritwari ya masisi hari hariyberekeza mu bice bya mweso bivuga ko neza neza basirikare ngo bamaze kuba bagenda karungu bafashe icyemezo kidakuka cyo gukubita inyeshamba za m2 zimaze igihe kinini cyane azigenzura uno muji wa mweso muri aka kanya rero bikaba bivuga ko abo bakomando bagaragaye mu misozi ikikije za mweso n'ubundi ariho rero ngo bari bambaye bikwije rwose bafite n'ibikoresho bya karahabutaka aho bivuga ko rero urugamba rugiye kwambikana muri ibi bice kandi ko aba bakomando ngo bari bamaze igihe kinini cyane barimo kwiga neza inotere ya mweso barimo no kugenda bamenya neza neza kano gace mu by'ukuri

rwose zigiye kuraswa bimwe noneho aho twavuga ko ari kurasa nta mbabazi dore ko izi nyashyamba za makumyabiri na gatatu zari zimaze igihe zishimashima rwose muri uyu mujyi wa mweso aho rero twavuga ko zakomeje kugenda zihanganira nabazarendo zihahanganira bakaza kuba bameze nkaho abasaga nkaho bananiwe ubu kuri iyi nshuro rero sadeke noneho ikaba yimanukiye muri ibi bice amakuru yizewe twamaze kuba tugenda duhabwa n'imboni zacu ziri muri ibi bice nuko hamanutse amakanyagira muri ane yose harimo abarwayi bani basadde ke kanigo ba special forces hatoranyjwwe abaturutse mu gihugu cyatanzania sauda africa no mu gihugu cyo burundi yemwe ngo n'izindi special fosizi nkeya zo mu mutwe wa hibu zibarizwa mu gisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya konga aba ngaba rero ni bamaze kuba basesekara muri ibi bice bya mweso aho bagiye rero ngo kwataka inyeshyamba shyamba za makumyabiri na gatatu zari zarigize akaraha kajya hehe muri ibi bice navuga ko kuri ayo masaha rugiye kwambikaniraho rero izi ngabo zamaze kuba zigenda zirya karungu rwose ziyemeza guhita zigira gutya ariho zikambura aka gace izi nye shyamba za makumyabiri na gatatu mu yindi mibare biravugayo yuko aka gace ka akukambura inyeshyamba za m 23 abiraza kuza gutuma rero zingabo noneho zibasha akubona inzira nziza nziza ayo kwa yo yoku gutangira kwataka ibice byakicanga rwose ndetse no mu bindi bice bihana imbibi nuno nunimuji wa mweso ahangaha rero navuga ko zinyeamba za m 23 mukaatoyanizba bazitacunze neza rwose ziza kuza gushiduka ziyabaniye ingata mu bice e zari e zari geruri, e zari zigiye kumaramo igihe nubwo izinyeshamba rero zikomeje kuba zatakwa bikomeye cyane ngo amakuru y'imirwana akomeje kugenda abo make cyae iugambahozesa zihuye n'amahindura aho navuga ko izingabo za nabo bafatanyije noneho aribo barimo kugenda abakoresha imbaraga nyinshi kandi z'umurengere bwose noneho zisa nkaho zirio kugira icyo zitangausiitero mumui bakawigarurira kwii aba ibitero mu mihanda ya Minova bakahigarurira bakagaba ibitero mu nkengero za Sace mu misozi ya Zandumba bakahigarurira ubu ngo bonavuga ko noneho ngabo z'uruhurirane za repubulika ya Demokarasi ya Kongo nabo bafatanyije abagiye gutangira nta ibice byose byateri twariye amasisi ndetse banahiga bukware ahantu hose hagiye hari ibirindiro by'izi nyishya dore ko rwose umugambi ari umwe ari ukubitwika ndetse nazo bakazitwika dore ko ariyo gahunda yamaze kuba igenda ishyirwa ku mirongo y'imbere muri uru rugamba navuga ko rero ibi bintu bikomeje kugenda bihindura isura umunota ku munota ariko kandi nanone nkavuga ko rwose ino mirwano ikomeje kugenda iba agatereranzamba rwose mu gihe

kugeraho gatanu kuri gatanu sinabura ku kwibutsa ko amakuru yacu yibanda ku mirwano ikomeje kugenda ibera mu burasirazuba bw'iki gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo by'umwihariko muri teritwari ya masisi rucuro ndetse na nyiragongo aho rero ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ubwo ni faride senyirizina ndetse n'abo bafatanyije barimo ingabo zaturutse mu gihugu cy'uburundi ku bw'amasezerano yabayeho hagati y'abakuru b'ibihugu byombi ubwo ni antoine felix ciseke di na evariste ndayishimiye aba ngaba rero hakiyongeraho kandi n'abaturutse mu gihugu nka tanzania hakiyongeraho abaturutse mu gihugu nka south africa ndetse yemwe n'abaturutse mu gihugu nk'amarawi abo ngabo nabo abagize itsinda karahabutaka ahabutaka ry'ingabo zaturutse mu muryango wa sade kabanga ngaba rero bakaba bafite umugambi karundura ukomeye cyane wo kwivugana inyeshyamba za m 23 na bakazirinza imisozi yazasabyinyo nk'uko abyamaze kuba bigenda byemezwa na antwini felix cisekodi cilombo muri gahunda ye irambye yakomeje kugenda abigarukaho cyane reka aya makuru takomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda kuri ubutaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho tujyiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye ariko na none byibanda ku mirwano ikomeye cyane ikomeje kumvikana mu burasirazuba bw'iki gihugu muri teritwari ya masosi teritwari ya rucu ndetse na nyiragongo hirya no hino hakomeje kugenda humvikana umuripuko w'amabombe ku bwinshi akomeje 不简单。 akwirakwira by'umwihariko ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ingabo zaturutse mu gihugu cy'u Burundi aka kamwanya zirimo zirikomanga mu gatuza rwose zemeza ko zamaze kuba zirukanka na emu makumyabiri na gatatu yari ifite ibirindiro ku musozi wa Ndumba rero bikaba bivugwa ko rero zimaze gukwira imishwaro rwose zihunga zerekeza hakurya iyo ngiyo rwose mu by'ukuri kandi izi ngabo ngo zikaba zikomeje kubakurikiza umuripfuku w'amabombe hakurya muri za bweremano aha ngaha rero na ho makumyabiri na gatatu ikaba yabashije kugenda igerageza kuhahungera ariko ngo amabombe akaba akiri menshi ku mugongo w'abarwanyi abizi ingabo za emu makumyabiri na gatatu navuga ko rero bari operasiyo ikomeye cyane ngo yakozwe n'ingabo z'igihugu cy'u burundi ikorwa n'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo yemwe hakiyongeraho n'ingabo zaturutse mu bihugu nka Tanzania sawuza afurika ndetse n'ahandi aba ngaba rero nibo bakoze operasiyo ikomeye cyane yo guhiga ubutwari inyeshya mbazahini makumyabiri na gatatu azari zibarizwa mu misozi igiye ikikije umujyi wa sake dore ko rwose izi ni ishyamba akuvaza inshuro mu minsi yatambutse zishaka kugerageza kwinjira mu mujyi wa sake zahise zerekeza muri ino misozi igiye itandukanye rwose aho rero ubu ngubu zimaze kuba zikwira imishwaro rwose nyuma y'amabombe menshi cyane yariyisukanuje mu mujyi wa sake akaza kuza kugenda ahitana bamwe mu baturage babasivire byatumye rero urwo ruhurirane rw'ingabo nyinshi cyane zihita zigira gutya rero zibyuka zariye karungu ngo zirukankana aba barwanyi ba emu makumyabiri na gatatu muri iyo misozi hose ndakubwiza ukuri ko ari imirwano yari ikaze cyane ni imirwano yabaye imbona nkubone rwose isasu kurindi ni imirwano rero wahita abajwe abarwanyi ba kabuhariwe bagiye bakoresha uburyo budasanzwe burimo ubwo guca mu ishyamba ndetse n'uburyo bwo kora hakoreshejwe ibisasu bya rutura ibingibi rero byose bikaba byije kurangira inyishyamba za emu makumyabiri na gatatu ziyabanje ingata kuri uwo musozi rwose zikaba zimazeye kuvaho mu gihe rero emu makumyabiri na gatatu imaze kugenda iwutakaza ubwo nahita mvuga ko rero izi ngabo azahise zatangira kuhakontorora nk'uko byamaze kuba bigenda abidusesekaraho gatanu kuri gatanu navuga ko rero iyingiyi ari operasiyo ibaye nyuma y'agahenge kari kagiye kumara hafi umunsi n'igice rwose hatumvikana imirwano iyo ku mpande zombi aho zabaga zisekurana ubu ngubu rero bikaba byongeye kubura rwose bikongera kuza bifite ubukana muri izo nkengero aho navuga ko rero amakuru ari kugenda atugeraho ni uko izi ngabo za faridese ndetse n'ababafatanyije rwose bakomeje kugenda bakora ibishoboka byose bigambiriye gutsimbura inyishyamba z'ayo makumyabiri na gatatu mu bice byose zamaze kuba zigenda zifata ntabwo izi ngabo zifite gahunda yo kuza guhagarikira ahangaha rugamba ahubwo ruracyakomeje mu by'ukuri aho rero biri kuvuga ko amamodoka menshi apaki abasirikare bfaridese ndetse bafatanyije arimo gukomeza kugenda yisukanuza muri ibi bice ko rero iziyeshamba z zigiye gukurikirwa rwose kuko hari umugambi ukomeye cyane kub izinyesamb z azakurwa muri ibi bice byose byegereye sake mu rwego rwo kwizera ko numuji wa sake ufite umutekano wuzuye na kandi mu rwego rwo kwizera ko nta bintu by'amabombe byongera kwisukanuza muri uyu mujyi dore ko izi nyashyamba za emu makumyabiri na gatatu ari zo ziri gushinjwa kuba zohereza ayo mabombe aturutse ku misozi yari ikikije uyu mujyi wa sante rero bikaba byanatumye ari byo byatumye izi ngabo zita zifata gahunda ikomeye cyane yo kuvudukana izi nyishyamba ndetse no kuzihiga muri ino misozi yose igiye ikikize sa kereka kambahe n'ikaze mbabwire ko aya ngaya aba ari amakuru ya kigali yempfo aba ari amakuru akomeye cyane aba ari amakuru kandi by'umwihariko aba yajya kusanywa n'itsinda rigari ryacu hanyuma nanjye nkaza nihuta cyane mitagenda mbikugezeho gatanu kuri gatanu nimba ari ubwa mbere ugeze hano wabanza ugakora sabusikuru ugakora like ugakora sheya hanyuma ubundi ugahita usimbukira hariya muri komenti rwose ugahita ubona amalink ikwinjiza mu rubuga rwa watsapu rwa kigali emfo ushobora no guhita kandi utereba kuri telefone za kigali emfo aho hasi bakatwandikira tukaba twarugushyiramo ushobora no gusimbukira ku rukuta rwa ekisi cyangwa se urwaho ari twita ugasacingamo kigali emfo hanyuma ubundi ugakomeza yemwe kugenda ubona byinshi bigiye bitandukanye bikomeje kugenda bibera kuri iyi mirwano nkwibutse ko amakuru yacu yibanda ku kibuga cy'imirwano cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho tuba dukomeza kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye birimo ino mirwano rero ikaze cyane ikomeje kugenda ihuza izi mpande zombi yaba ku ruhande rwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse no ku ruhande rw'izi nyishyamba za emu makumyabiri na gatatu zikomeje kugenda azatakwa bikomeye cyane nubwo rwose zakomeje kugenda azigaragaza ko zifite umuvuduko wo hejuru navuga ko rero uyu muvuduko wamaze kubugenda ugenda ucibwamo intege n'izi ngabo z'uruhurirane kuko magingo aya ngaya nta gace cyangwa se nta nahandi hantu m 23 iheruka kuba yakigarurira kuko ikibuga cyaricuritse rwose izi ngabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo zamaze kuba zigenda zisobanukirwa neza uburyo abwoguhashya izi

zigenda ziza yewe n'izindi farde zikomeza kugenda igura nazo zikomeje kugenda ziza baranitegura kongera n'izindi rwose ibi byose rero ni umugambi ukomeye cyane wa antoine felix aciseke di cilombo wo kwirukana ndetse no guhashya izi nyishyamba mu bice byose byose uko byakabaye izi nyishyamba zari zifitemo ibirindiro navuga ko rero aya ngaya aba ari amakuru aba yihuta kandi aba akomeye cyane reka tuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru mu by'umwihariko muri iki gitondo cy'atariki ya makumyabiri na gatatu z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane tugiye kugenda twibanda kuri ubu butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo tujye guhita twerekeza mu bice bya saa cyo hamaze kuba hagenda ahabera insanganya n'imirwano ikomeye cyane ikomeje guhangana n'inshingano za repubulika iharanira demokarasi ya kongo fayrdese n'abo bafatanyije bagiye barimo ingabo z umuryango wa sadekubwo n'ibihugu byaturutse nko muri tanzania ndetse zaturutse muri south Africa n'izaturutse mu bihugu bya malawi hakiyongeraho rero n'ingabo zaturutse mu gihugu cy'uburundi yemwe hakiyongeraho n'imitwe yitwaje intwaro itandukanye harimo bazarenda ama fda n'abandi benshi cyane mpayimayi mu by'ukuri abo bose rero bishyize hamwe kugira ngo bahige bukware igihe ishyamba za emu makumyabiri na gatatu mu mujyi wa kuva muri iri joro nakubwira ko rero habereye makumyabiri na gatatu iri mu misozi ikikije umujyi wa sacye irashinzwe gutera ibisaso byarutura muri uyu mujyi dore ko kugeza kuri aya masaha ari kubarurwa abagera kuri cumi na babiri bose bamaze guhitanwa n'amabombe na za misire bivugwa ko zamishijwe n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu dore ko rwose isoko z'amakuru yacu zemeza ko ibi bisasu byagiye bituruka mu misozi isanzwe ikontororwa n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu dore ko nk'uko bisanzwe bivugwa rero izi nyeshyamba zayo uno mujyi wa sake mudusozi tujye tugiye tuwukikije rwose zamaze kuba zitwigarurira hanyuma yuko zinaniwe gufata uyu mujyi rero zikambitse mu nkengero zawo zikaba rero zageretsweho kuba arizo za mishije amabombe ndetse na mamisire aremereye muri uyu mujyi wa sake ni amamisire rero yabashe kuahitana abagera kuri cumi na babiri ariko hakaba arimo n'abana bato cyane rwose bahitanwe n'izi bombe bagera kuri babiri naho abakomeretse bikabije bagera kuri bane mu gihe abandi bakomeretse byoroheje bagera kuri batatu navuga ko rero ari ibintu biteye impungenge kuva muri iki gitondo ibyo byaba ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse nabo bafatanyije barimo za ngabo nagiye nk'ubwira za sadeke n'abandi aba babyutse bavudukana

nkengero za sakene aho rero bivuzwa ko ari inyeshyamba za m zibyutse zatakwa bikomeye cyane ubu ngbu rero fades no bafatanyije bakaba bamaze kuba bagenda bafata umugambi ukomeye cyane wo guzagukura izi nyeshyamba muri utu duce ndetse kandi bakazirukankana rwose bakazigeza mu birometero byakure ni mu gihe umuji wa sakewo ukomeje kuba ukontororwa byuzuye n'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo nabo bafatanyije bagiye barimo ingabo azaturutse mu bigiye bitandukanye nyeshyamba za m zirashinzwa ibingibi nyuma yuko hashize igihe kinini cyane zivuga ko rero n'ubundi zikomeje kugenda zataka imiji itandukanye ndetse n'ibice bigiye bitandukanye mu rwego rwo kuba bazagira gutya zikagenda zigarurira ibyo bice bitandukanye ndetse no kuba zagerageza gufata imijyi ikomakomeye nka saki ndetse n'umujyi goma ariko ibi byose bikomeje kuba bigenda bikomwa mu nkokora n'umuvuduko wo hejuru ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'abo bafatanyije bari kugenda bakoresha dore ko noneho icyitwa igikoresho kidasanzwe cyamaze kuba kigenda kigezwa kuri iki kibuga ari mu gihe antoine felix sacce d'icyirombo aherutse gutangaza ko ibikoresho by'ibirwanisho bye rwose agiye kubigura kubwi nyinshi dore ko nta yindi gahunda atangaza iri imbere uretse imirwano ndetse kandi akemeza ko izi nyishyamba za makumyabiri na gatatu zigomba kuva mu birindiro byazo mu maguru mashya nk'uko yamaze kuba agenda abishyiraho akadomo anavuga ko rero ibintu bikomeje kugenda bihindura isura ku kibuga cy'imirwano kuri uyu munsi mu gihe hakomeje kugenda humvikana urwo rusakurwamo bombe muri ibyo bice bya sake akaba ari muri teretwari y'amasi

ibyaba ku ruhande rwa makumyabiri na gatatu ndetse no ku ruhande rwa fari ndetse aho rero bashobora kuba bagiye kwesuranira muri iki kibaya na none nk'uko byari byarabaye mu minsi yatambutse mbahaye ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo hano ibara ubwa mbere ugeze hano wakora sabusikarayibe wihuta cyane ugakora layike ugakora komenti hanyuma ugahita ukora sheya ushobora kureba hano hasi muri komenti sekishoni ugahita ubonamo rinki ukajyininga urubuga rwa watsapu rwa kigali emfo aho ushobora kuzagenda ubona amafoto n'amavidewo by'ibibera ku rugamba ariko nanone ushobora guhita usimbukira ku rukuta rwacu rwa ekisi aho ushobora kugera gutya rero ugahita ukora foro kuri kigali emfo hanyuma ubundi ugakomeza kugenda ubona ama apudeti agiye atandukanye navuga ko rero iyi mirwano yongeye gukara kuri uyu munsi nyuma y'izo bombe n'izo misiri rero zari zibasiye umujyi wa sake ubugbu hakaba arishyizweho ingamba zo gukumira rero izindi bombe n'amamisiri ashobora kongera kwibasira uyu mujyi wa sake mugihe rero ibirindo by'inyeshyamba za m biri mu bice bikikije uyu mujyi ibyutse bigabwaho ibitero bikomeye cyane aho butuugaa byatatswe bikomeye cyane hifashishijwe ibitwaro bya rutura ndetse ibisasu biremereye cyane rwose birimo birasukanuzwa ku misozi igiye itandukanye ibijyanye n'aya makuru rero tugiye gukomeza tubikurikirana gatanu kuri gatanu ku buryo turaza kuza kugenda tubagezaho amapudeti yose agiye ajyanye mu by'ukuri n'uburyo uru rugamba rukomeje kuba rugenda ku mirongo y'imbere sinabura kugenda rero ntabwibukije ko ahangaha rwose tugenda twibanda ku makuru agaruka ku butaka bwa repubulika Biharanira demokarasi ya kongo cyane cyane tukivugira kuri iyi mirwano ikomeje kugenda ihuza impande zombi byaba ku ruhande rwa makumyabiri na gatatu ndetse no ku ruhande rwa leta ya kongo ngo n'ingabo zaho faridese ndetse n'abo bafatanyije bose mu kugenda bahiga bukwari no kwisurana n'inyishyamba za emu makumyabiri na gatatu ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iheranira demokarasi ya kongo aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye ariko Na none dukomeza kugenda tugaruka kuri iyi mirwano ya kasamutwe ikomeje kugenda ihanganisha ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu mu bice bigiye bitandukanye ntabwo ari ibingibi ngiye kubabwira mu by'ukuri aho gom. giyeguhita nihuta cyane nerekeze ku za m 23 nagatau mu gihe hari hashize igihe gitari gitoya tuvuga ko witwa korneyi nanga ari president wa komisiyo y'igihugu y'amatora ubwo uyu uyungyu rero mu byukuri akaba yaragiz gutya kjya mu mutwe wa m ndes kshing iise afc hanyuma ubu ubungakaba ari bikorwa cyangwa se ari umuyobozi ku ya mbere agaragaye yambaye impuzankano y'ingabo za m 23 ubwo ni unifomu ya gisirikare mu by'ukuri aho yari arimo ashimira bamwe mu basirikare ba em 2t rero abashimira ko ngo bakomeje kugenda barinda abaturage cyangwa se ngo bakaza umutekano w'abaturage ndetse hirya no hino mu bice byose izi nyeshyamba za em 2 zimaze igihe zikontorora mu by'ukuri rero niibintu byakangaranyije abantu benshi muri rusange ni mu gihe byavugwaga ko uyu uyikore intanga yaba yaraguye mu gitero cya dorone cyagize gutya rero kikagabwa ku birindiro byiza inyeshyamba biherereye ikicanga mu gihe cyatambutse ngira ngo murabizi neza ubwo inyeshyamba za makumyabiri na gatatu zatangazaga ko zapfushije abasirikare yemye hanapfuyemo abasirikare bakuru rwose barimo n'abari bari ku rwego rw'ubutasi rwa mpamakumyabiri na gatatu abo rero ubu ngubu hanyuma y'uko uyu koroneye intanga yamaze kuba yongera kugaragara neza neza hano ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho agaragaye rero ari kumwe n'abayobozi bagiye batandukanye yemwe n'abasirikare bagiye batandukanye muri emu makumyabiri na gatatu ndetse uwitwa berita rabisi akaba perezida wa emu makumyabiri na gatatu nawe yaje kuba yagaragara muri aya mafoto rwose ari kumwe na koroneye intanga wambaye igisirikare rwose ubona ko yambariye urugamba n'ibintu rero navuga Fica com...

intego yo guhirika ubutegetsi ndetse no gukuraho a president Antoine Felix Felix Tshisekedi Chilombo ayo ngo rero akaba ari umukuru w'iki gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo reka nihuta cyane amite nkubwira yuko rero mu mujyi wa sake naho ibintu bikomeje kugenda bihindura isura kuko inyeshyamba za m ubu ngubu tuvugana zirashinzwa kuba ziraye zohereza amabombe mu mujyi rwagati gati aho bivugako rero ko ari amabombe amaze guhitana abantu batari bakeya ku ruhande rw'abasivire ndetse kandi ngo hakomeretse n'umubare w'abandi bantu bagiye batandukanye rwose nkuko mazekubabigenda

ingabo zaturutse mu ihugu nka tanzania na south africa ari ingabo zikomeje kuza ku ruhembe rw'imbere mu gukumira ndetse no guhashya inyeshyamba za 2023 kandi 2 ku bitero bikaze cyane zirimo ziragenda zigaba kuri uyu mutwe w'inyeshyamba navuga ko ari ibitero nanone bikomeje kugenda biwushegesha kurundi ruhande nkubwira ko rero uyu mujyi wa sake ukomeje kugenda wumvikana mu nkengero zawo humvikana umuripu kwamo bombe bombe ziremereye na za misire bya rutura rwose bikomeje kugenda byidumbura hirya no hino mu birindiro by'inyeshya mbaza m makumyabiri na gatatu ni ibintu rero bikomeje kuba bigenda biba nzamba hirya no hino ku buryo umuntu yavuga ko hatagize igikorwa mu maguru mashyashya uyu mutwe wa makumyabiri na gatatu wakisanga rwose wamaze kuba ukurwa mu birindiro byawo hirya no hino hanyuma yuko ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'aho bafatanyije bakomeje kugenda bongera rwose ibikoresho nyirango mu makuru dufite yizewe nuko mwafaridesi yamaze kuba yakira za helikobuteli ikakira ibibunda bya rutura ikakira ibifaru byinshi cyane ibingibi nibyaturutse mu bihugu by'abarabu rero byamaze kuba bigenda bigabirwa ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo haraza kwiyongeraho n'ibindi bikoresho bihambaye cyane mu by'ukuri kuko iki gihugu cyamaze gutangaza ko rero gahunda gifite ite imbere ari intambara gusa akuko cyamaze kuba cyemeza neza neza ko kandi nta biganiro namba abizigera bibaho ku ruhande rw'iki gihugu ndetse no ku ruhande rw'inyeshyamba za M23 nahita mbihuza n'imvugo z'umukuru w'igihugu mu mwanya watambutse ubwo yari ari mu kiganiro n'itangaza makuru rero akaba yemeje ko rero m gatatu impamvu ataganira nabo ndetse kandi n'impamvu azakomeza akabarwanya akoresheje intwaro cyangwa se uburyo bw'imirwano ni uko avuga ko abagabo rwose ngo atari abakongomani akaba yongeye kubitsindagira ndetse yemwe ayongera kubihamya ko rwose aba ngaba ng atazagirana nabibiganiro kandi ayongeraho ko atari yongeraoko atarabakongoma nibiib nhtambiuza ero abamubajije ikibazo kijyanye no kuba agahunda yari yarashyize imbere yo gutera igihugu cy'u Rwanda aba yayishyira mu bikorwa cyangwa se niba yarahagaze uyu mugabo akaba igihugu cy'u Rwanda itakiriho akubera ibikorwa byinshi ngo bihamba igihugu kirimo kirakora by'amavugurura nk'uko yamaze kuba agenda abitangaza navuga ko rero ni ibintu bikomeje kugenda bihindura isura hirya no hino mu buryo bugiye butandukanye ari nako kandi nkomeza kugenda mbabwira ngo iyo ni amakuru ya kigali emfo aya ni amakuru aba yizewe cyane tanu ku atanu ni nako nkomeza kugenda rero nshimira abantu dukomeje kuba tugenda tubana hariya ku rubuga rwa watsapu ari nako kandi nkubwira ngo wareba hano hasi ugakanda kuri linki igahita ikwinjiza mu rubuga rwa watsapu rwa kigali emfo cyangwa se ukajya ku rukuta rwa xkishinga mo kigali emfo ukabasha kugenda ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu tuba twabateguriye umunsi ku munsi reka aya makuru atuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahe ikazeho amakuru n'ibiganiro bya kigali y'emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho tuba dukomeza kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye birimo imirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ihanganisha umutwe nyishyamba mu makumyabiri na gatatu ndetse n'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ngiye kukubwira ko rero ubu ngubu tuvugana rwose amakuru akomeye cyane yamaze kuba yagenda atuge kugenda ngarukaho byumwe hariko Republika byumiharikouko Demokarasi ya kongo rwose ymaze kuba yakakira ibitwaro karaha butaka ani byaruturakarahabutakaiibitwaro bishyashya byinshi ngiye kugenda nkurondorera rwoseiibitaro rero maze kuba yagenda ihabwa n'ubwami bwabarabundetse kandi rwose bakababamaze bagenda babaha birwanisho bikomeye cyane mu rwego rwo kuba byabafasha gukomeza kurinda wa goma ndetse no no gukomeza kuvudukana n'inyeshyamba za m eozakuudukakiukanyesyamaza abari na gatatu aba akazikwiza imisozi ndetse bakazigeza muri sabinyo ntago ari ayo makuru mfite gusa ahubwo andaza kuza kukubwira yuko urwego rw'ubutasi rwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo rwamaze kuba rugenda rurya karungu noneho urungu rukaba rwatangiye gukora ibikomeye cyane mu rwego rwo gukumira inyeshyamba za ya makumyabiri na gatatu kugira ngo zitabasha gukwirakwira ndetse no kugenda ziyongera ku bwinshi mu burasirazuba bw'iki gihugu naho uwitwa rawurence kanyuka we yarahiye arirenga avuga ko rwose byanga byakunda antoine felix secedicilombo agomba kugira gutya

kegwa kandashaya ugahita ukora kuri komenti hanyuma rero tukaza turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye birimo ibirwano abirimo ibyo bibunda ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye byakomeje kugenda abigaragara kuri ubu butaka bwa repubulika iharanira demukarasi ya kongo rero nihuta cyane reka ya makuru ya kuri iyi nkuru ikomeye cyane iri guturuka hariya mu barabu rwose aya ni ubwami bw'ubwarabu cyangwa se aya hariya muri za dubayi abahamenyereye cyane bakaba bamaze guha ibirwanisho karahabutaka igihugu cya repubulika iheranira demokarasi ya gogo by'umwihariko ubwo ni ingabo aya faride se na zawe za n'ikajugujugu z'intambara zidasanzwe bahabwa ibimodoka by'intambara abahabwa ibifaru bahabwa noneho n’ibibundi ndabyarutura bimwe by'iminwa itandatu rwose ibi rero bikaba ari ibirwanisho byinshi cyane byamaze kuba bigenda bigera muri uyu mujyi wa goma aho rero isoko z'amakuru yacu zabasheje kuba zigenda zikurura iby'ayo makuru akaba ari ibitwaro byaturutse

asesekajwe mu mujyi wa Goma ndetse kandi ko hagaragaye amakamyo menshi cyane akomeza kugenda atunda nanone ibi bikoresho byerekeza mu mujyi wa sacyen ahitegurwa urugamba ruhambaye rero mu nkengero zaho ngira ngo murabizi ko inyeshyamba za makumyabiri na gatatu ziba zihari kandi mu by'ukuri hakomeje kugenda habera imirwano ikomeye cyane aho ruba rwambikanye hagati y'ingabo zombi haba izi ngabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'abo bafatanyije bagiye barimo imitwe yitwaje intwaro nka fdr wazarendo ndetse n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi hakiyongeraho ingabo zaturutse mu murugo nka tanzania south africa ndetse na malawi aba bose rero bakaba barishyize hamwe mu rwego rwo kuvudukana no guhiga bukware inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu muri ubu burasirazuba bw'iki gihugu navuga ko rero izi inyeshyamba rwose isaha n'isaha byitezwe ko zishobora kujya gutya zikaba zatsindwa uru rugamba zikamanika amaboko dore ko rwose bikomeje kugenda bihurihwishwa na benshi ko izi nyishyamba isaha n'isaha azishobora kuza kugabwaho ibitero n'ubwo uyu munsi banavuga ko hirya hari igisa n'agahenge mu bice byose bisanzwe bibarizwamo imirwano ariko hakaba hagiye hanumvikana urusaku rw'imbunda ntoya hirya no hino ku dusozi tugiye dutandukanye tubarizwaho inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu rero reka mpita nsimbukira no kuri iyi nkuru ikomeye cyane ni inkuru igendanye n'ubutasi bwa repubulika iheranira demokarasi ya kongo bwamaze kuba bugenda bumenya amakuru menshi kandi akakaye cyane mu by'ukuri rero bukaba bwatangiye gukora ibikorwa bihambaye byo gukumira inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu mu bice bigiye bitandukanye by'ubu burasirazuba bwa repubulika iheranira demokarasi ya kongo ubu ngubu

bikaba byabasha kuba bigenda bihitana izi za em makuya na azanze kuva kwizima mu mirwano ikomeje kugenda izihanganisha na repubulika iharaniya demokarasi ya kongo ikomeje no gutuma abantu benshi abagenda bava mu byabo abaturage bakomeje kugenda bahunga

bunda ibimodoka ndetse n'ibindi bikoresho bitandukanye bya gisirikare imyambaro ndetse n'ibindi bikoresho nk'ibyombo ibi byose robakaba bagenda abigamba ko bagenda babyambura ingabo za repubulika iheranira demokarasi ya kongo ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda kuri ubu butaka bwa repubulika iheranye na demokarasi ya kongo aho mbazaniye amakuru ashyushye cyane aya ni amakuru yamaze kuba yagenda aduteza ikaraho gatanu kuri gatanu ngira ngo murabyibuka neza mu gihe cyatamutse ko si rimwe si kabiri si na gatatu yemwe havuzwe ko mu mujyi wa goma ahakomeje kugenda hagwa amabombe n'amamisire aterwa n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu atu ahantu mu bice bigiye bitandukanye yemwe kugeza naho abavuze ko no ku kibuga cy'indege cya guma ahamaze kuba hagenda hitura bombe yemwe zifite gahunda n'intego nyamukuru yo guturitsa indege z'intambara za fayin ndetse zari ziparitse kuri iki kibuga nk'uko byatangajwe n'umuvugizi w'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo muri Kivu y'Amajyaruguru akaba ari leta unakoroneri njike kayiko guillombe uyu nguyu akaba yaramaze kuba agenda abitangaza sibyo ngiye kukubwira kuko ngiye kuba nk'ubwira ko rero noneho ahamaze kuba hafatwa ingamba zika sugarishye kandi zikakaye cyane kuko ingabo zaturutse mu gihugu cya sawu z'afurika ngo ubu tuvugana zamaze kuba zahashinga noneho icyo bita sisiteme yo mu kirere rero ihanura ibisasu ndetse inakumira ibisasu byo mu kirere mu by'ukuri nkaba navuga ko rero dukurikije ayo makuru twamaze kuba tugenda twakira nuko kuva ku mugoroba wejo indege za rutura ziremereye zaturutse mu gihugu cya south afurica zabashj kuba zisesekara ku kibuga kigoma azahagejeje ibikoresho ndetse birimo ibitwaro birinda ikirere bivuga neza ko rero abamaze ngo kuba bahageza ibyo bibunda ndetse n'ibyo bikoresho byakarahabutaka bizabasha kurinda umujyi wa goma ku buryo nta gasasu cyangwa se kibombe niki n'ikina kimwe kuba zikumira uaamabombe ndetse na nzamisi zituruka no hino kuko ni systeme zo zifite azibasha zi zi kumviriza no kumenya ahaturutse sensai cyangwazifite zaadaizibaa kumzuusasusang iyo ituruse zikaisanyaguriza mukirermazkubbysawa mu kirere ngo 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 mu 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 mugi neza neza bikaba bigenda bikorwa n'ingabo zaturutse Africa ngira minsi yashize nibwo twabonye abakuru b'ibihugu barimo nk'igihugu Burundi amukuru mui Africa umisi i abangabo gobo bahuriraga mu nama ya batatu ikomeye cyane rero ngo byaba ari bwo bemeranyije iigikorwa gikomeye cyane cyuko South Africa yazana ibyo bitwaro byao byakarahabutaka abibasha kurinda ikirere cyagoma ngo ku buryo rero inyeshyamba za m 23 imigambi yazo yo kuba zatera amabombe na zamisire mu Goma iyo migambi rero yahita itangira kugenda izipfubana na makuru yabashe kwagenda dusesekaraho mu byukuri atugikomeje kugenda ducukumbura neza ngo tubashe kumenya niba koko ibakoko bikoresho byamaze kuba bigenda byesitarwa muri uyu mujyi wa Goma ku buryo isaha n'isaha rero turaza kuza kuba tugenda na none nanone tuyabagezaho gatanu kuri gatanu tubereka n'amafoto mu by'ukuri aho biraza kuza kuba byamaze kuba bigenda bizamurwa muri iki kirere cya Goma ngira ngo n'ubundi rero abibaye ari impamo rwose yaba ari inkuru nziza ku ruhande rwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo kubera ko ibi bisasu ndetse n'izi bombe zari zimaze igihe zigwa muri ibi bice byaguma cyari ikimenyetso kigaragaza ko isaha n'isaha rero bizaturaguritsa amazu ndetse n'ibindi bikorwa remezo biherereye muri uyu mujyi ariko mu by'ukuri rero niba intego yamaze kuba yagerwaho muri aka kanya navuga ko ari intsinzi ku ngabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse intsinzi ku bihugu nka sadek insinzi ku gihugu nka south africa osecyamaze kubakikora uryo bikorwakitako rwose kuba babasha kurinda umui kmam uhuriramo abantu cyane basaga miliyoni ebyiri se umu urim uu uruza kandi urimo ibikorwa remezo bihambaye kandi bihanitse byinshi cyae rero mu byukuri wose aukeneye umutekano byuzuye kandi ukeneye ihagije ihagie kuko bigaragarira amaso ya buri wese rero twavuga ko mu byukuri ari bravo cyangwa se twavuga ko rwose sirire za mafosi yaba yakoze igikorwa cya kigabo mu kohereza iyi sisiteme rwose y'ikirere ibasha gukumira ibibombe bombe mu kirere mu gihe rero ibi byaba bimaze kuba bigerwaho inyeshyamba za m na gatatu zikaba zaba zitakaje amahirwe yo kuzongera aha kuba zarasa ibombe ni imwe mu mujyi Goma nk'uko babyari bimaze igihe byemezwa hano w'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo akaba ari arieto na koronavirusi ke kayiko guillom rwose aba yari amaze kuba atangaza ko rero izi ngabo za emu makumyabiri na gatatu ngo ari zo zimisha ano mabombe na za misile muri uyu mujyi wagoma reka nkubwire ko rero mu yandi makuru ahari kandi yizewe akomeye cyane ni uko abasirikare benshi cyane ba repubulika iharanira demokarasi ya kongo kuri aya masaha tuvuganira aho abamaze ba kuba bagenda burizwa makamyo berekezwa noneo mu bice bigiye bitandukanye nyuma ayabandi basirikare benshi yoabandi basirikae beshiebakri tumunani szeekee mubic byayiagongo mu bice mu bice bya kibumba ubu kiumba ububu mu bice bya teritwari ya masisi anga yamasisi ahangahareron hakaba hmaze kubahagenda herekezao andi makamyo menshi cyane atwaye abandi basirikare benshi cyane rwose bagiye gutanga support cyangwa se umusada kuzindi ngabo zirio gukorerayo ubutumwa bwa rero bahanganye ninysyamba

idasanzwe rwose ikunzwe na benshi kandi abemeza ko ari umusirikare ufite uburambe muri iki gisirikare cya faridesen bakemeza ko kandi atari ubwa mbere yaba agiye guhangana ninyeshamba za m2 kuberako na muri 2013 uno musirikare yari hari kandi yari akomeye rwose nabwo akaba yari umwe mu bari bagizwe bagize amaoperasiyo akomeye cyane yahanganye ninyeshamba za m 23 muri icyo gihe nubu nguburera akaba yongeye kugaruka ku kibuga c'imirwano ari umuyobozi w'ingabo kandi agiye gushyira mu bikorwa ubutumwa yabashje kuba yagenda ahabwa muri ibyo bice